Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko. Itangiriro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwana w'Imana uko byanditswe n'umuhanuzi Yesaya ngo nuko ndenda gutuma integuza yanjye imbere yawe izatunganya inzira yawe. Ijwi ry'urangurura mu butayu ati nimutunganye inzira y'Uwiteka mugorore inzira ze. Niko Yohana yaje abatiriza mu butayu abwiriza abantu iby'umubatizo wo kwihana ngo babarirwe ibyaha. Abatuye mu gihugu cy'Iyudaya n'ab'i Yerusalemu bose barahaguruka baramusanga abatiriza mu ruzi Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Yohana yari yambaye umwambaro w'ubwoya bw'ingamiya abukenyeje umushumi ibyo kurya bye byari inzige n'ubuki bwo buhura. Yabwirizaga avuga ati undusha ubushobozi azaza hanyuma yanjye. Ntibinkwiriye kunama ngo mfundure udushumi tw'inkweto ze. Ngeweho ndabatirisha amazi ariko wowe azabatirisha umwuka wera. Muri iyo minsi Yesu ava i Nazareti y'i Galilaya araza abatirizwa na Yohana muri Yorodani. Avuye mu mazi uwo mwanya abona ijuru ritandukanye, umwuka aramanuka amujyaho asa n'inuma. Ijwi rivugira mu ijuru riti ni wowe mwana wanjye nkunda nkakwishimira. Uwo mwanya umwuka amujyana mu butayu amara iminsi 40 ageragezwa na Satani, aba hamwe n'inyamaswa abamarayika bakamukorera. Nuko bamaze kubohesha Yohana, Yesu ajya i Galilaya avuga ubutumwa bwiza bw'Imana ati igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Anyira iruhande rw'inyanja y'i Galilaya abona Simoni na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi. Yesu arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira. Yicumye imbere ho hato abona Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se nabo bari mu bwato bapfundikanya inshundura. Uwo mwanya arabahamagara basiga se Zebedayo mu bwato hamwe n'abakozi be baramukurikira. Bagera i Kaperinawumu, nuko ku isabato yinjira mu isinagogi arigisha. Batangazwa no kwigisha kwe kuko yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi. Mu isinagogi yabo harimo umuntu utewe na dayimoni arataka cyane ati duhuriye he Yesu w'i Nazareti uje kuturimbura? Ndakuzi uri uwera w'Imana. Yesu aramucyaha ati hora muvemo. Dayimoni aramutigisa ataka ijwi rirenga amuvamo. Bose baratangara barabazanya bati ibi ni ibiki? Ko ari imyigishirize y'inzaduka, mbega uburyo ategekana ubutware! N'abadayimoni nabo baramwumvira. Uwo mwanya inkuru ye yamamara hose mu gihugu cyose giherereranye n'i Galilaya. Bamaze gusohoka mu isinagogi bajyana na Yakobo na Yohana mu nzu ya Simoni na Andereya. Ubwo nyirabukwe wa Simoni yari aryamye arwaye ubuganga, nuko bamubwira ibye. Araza amufata ukuboko aramubyutsa, ubuganga bumuvamo arabazimanira. Nimugoroba izuba rirenze bamuzanira abarwayi bose n'abatewe n'abadayimoni. Ab'umudugudu wose bateranira ku irembo, akiza benshi bari barwaye indwara zitari zimwe, yirukana abadayimoni benshi ntiyabakundira ko bavuga kuko bari bamuzi. Nuko mu museke arabyuka arasohoka ajya mu butayu asengerayo. Simoni n'abandi bari kumwe na we baramukurikira. Bamubonye baramubwira bati abantu bose baragushaka. Arabasubiza ati ahubwo tujye ahandi mu yindi midugudu iri bugufi nigisheyo naho kuko ari cyo cyanzanye. Ajya amasinagogi y'i Galilaya yose abwiriza kandi yirukana abadayimoni. Umubembe aza aho ari aramupfukamira aramwinginga aramubwira ati washaka wabasha kunkiza. Aramubabarira arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka kira. Uwo mwanya ibibembe bimuvamo arakira. Akimusezerera aramwihanangiriza cyane ati uramenye ntugire uwo ubibwira, ahubwo genda wiyereke umutambyi uture n'ituro ryo kwihumanura nk'uko Mose yabitegetse kugira ngo bibabeho ikimenyetso cyo kubahamiriza yuko ukize. Nyamara asohotse atangira kubivuga no kubyamamaza hose. Nicyo cyatumye Yesu atabasha kongera kujya mu mudugudu wose ku mugaragaro, ahubwo yabaga imusozi no mu butayu, abantu bakaba ari bo baturuka impande zose bamusanga aho ari. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya kabiri. Nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu, bimenyekana yuko ari mu nzu. Benshi bateranira aho buzura inzu barenga no mu miryango, nuko ababwira ijambo ry'Imana. Haza abantu bane bahetse ikirema ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye n'aho ari. Bamaze kwapfumura babanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema. Yesu abonye kwizera kwabo
abwira ikirema ati mwana wanje ibyaha byawe urabibabariwe ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo biburanya mu mitima yabo bati niki gitumye uyavuga atyo arigeranyije ninde ushobora kubabara ibyaha uretse Imana yonyine uwo mwanya Yesu amenya mu mutima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo arababaza ati niki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu icyoroshye niki nukubwira iki kirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa nokumubwira nti zuka wikorera ingobyi yawe utahe ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorera ingobyi yawe utahe arabyuka yikorera ingobyi ye uwo mwanya asokera imbere yabo nuko bose baratangara bahimbaza Imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze kubibona avayo yongera kunyura iruhande rw'inyanja abantu bose baza aho ari arabigisha nuko akigenda abona Lewi mwene Alfayo yicaye aho yakoresherezaga ikoro aramubwira ati nkurikira arahaguruka aramukurikira hanyuma ubwo Yesu yari yicaye mu nzu y'uwo bafungura abakoresha bikoro benshi n'abanyabyaha basangira na Yesu nabigishwa bi kuko abajyanaga nawe bari benshi abanditsi bo mu farisayo babonye asangira n'abanyabyaha n'abakoresha bikoro babwira abigishwa be bati mbega asangira n'abakoresha bikoro n'abanyabyaha Yesu abyumvise arababwira ati abazima si bo bifuza umuvuzi keretse abarwayi sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha icyo gihe abigishwa ba Yohana n'abafarisayo biza gubusa nuko baraza baramubaza bati niki gituma abigishwa ba Yohana n'abigishwa b'abafarisayo biriza ubusa nyamara abigishwa bawe ntibigiriza ubusa Yesu arabasubiza ati mbese abasangwa bakwiriza ubusa bakiri kumwe n'umukwe bakiri kumwe nawe ntibakwiriza ubusa ariko iminsi izaza ubwo umukwe azabavanwamo nibwo bazahera ko babone kwiriza ubusa nta wudoda ikiremo cy'igitambaro gishya mu mwenda ushaje yagira atyo icyo kiremo gishya cyacu umwenda umwenge ukarushaho kuba mugari kandi nta wasuka vino y'umutobe mu mifuka y'impu ishaje wagira atyo vino yaturitsa iyo mifuka vino igasandara hasi imifuka ikononekara ahubwo vino y'umutobe isukwa mu mifuka mishya nuko ku isabato agenda anyura mu mirima y'amasaka abigishwa be bakigenda batangira guca amahundo abafarisayo baramubaza bati niki gitumye bakora ibizira ku isabato arabasubiza ati ntimwari mwasoma icyo Dawidi yakoze ubwo yifuzaga ashonje we nabo bari bari kumwe ko yinjiye mu nzu y'Imana ubwo Abiyatari yari umutambyi mukuru akarya imitsima yo kumurikwa kandi amategeko atemera ko abandi bayirya keretse abatambyi bonyine akayiha nabo bari bari kumwe arababwira ati isabato yabayeho kubw'abantu abantu sibo babayeho kubw'isabato nicyo gituma umwana w'umuntu ari umwami w'isabato nayo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya gatatu yongera kwinjira mu sinagogi asangamo umuntu unyonyutse ukuboko bagenza Yesu ngo barebe uko amukiza ku isabato babona uko bamurega abwira uwo muntu unyonyutse ukuboko ati haguruka uhagarare hagati mu bantu arababaza ati mbese amategeko yemera ko umuntu akora neza ku isabato cyangwa ko akora nabi gukiza umuntu cyangwa kumwica baramwihorera abararanganyamo amaso arakaye ababazwa nuko binangiye imitima abwira uwo muntu ati rambura ukuboko kwawe arakurambura kurakira uwo mwanya abafarisayo barasohoka bigira inama n'abaherode ngo babone uko bazamwica maze Yesu n'abigishwa be barahava bajya ku nyanja abantu benshi baramukurikira bavuye i Galilaya n'abandi benshi b'i Yudaya n'i Yerusalemu n'idumaya no hakurya ya Yorodani n'ahahereranye n'i Tiro n'i Sidoni bumvise ibyo yakoze baza aho ari abwira abigishwa be kugumisha ubwato butoya hafi aho ngo abantu batamubyiga kuko yakijije benshi nicyo cyatumye abari bafite ibyago bose bamubwira ngo bamukoreho abadayimoni nabo bamubonye bamwikubita imbere barataka cyane bati uri umwana w'Imana arabihanangiriza cyane ngo batamwamamaze bukeye azamu ku musozi ahamagara abashaka baza aho ari atoranyamo 12 bo kubana nawe ngo abone uko ajya abatuma kubwiriza abantu ubutumwa abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni nuko atoranya abo 12 Simoni amwita Petero na Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene Se na Yakobo nabo abita Bowenerige risobanurwa ngo abana b'inkubo na Andereya na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Toma na Yakobo mwene Alufayo na Tadayo na Simoni Zeroti na Yuda Iskariota ari wa mugambaniye
ajya iwabo abantu benshi bongera guterana bituma babura uko bafungura nuko ab'iwabo babyumvise barasohoka ngo bamufate kuko bagira ngo yasaze kandi abanditsi bavuye Yerusalemu nabo bati afite Belzebul kandi bati umukuru w'abadayimoni niwe umuha kwirukana abadayimoni arabahamagara abacira umugani ati Satani abasha ate kwirukana Satani iyo ubwami bwigabanyije ubwabwo ubwo bwami ntibubasha kugumaho inzu iyo yigabanyije ubwayo ntibasha kugumaho cyangwa Satani iyo yihagurukiye akigabanya ntabasha kugumaho ashiraho kandi nta muntu wabasha kwinjira mu nzu y'umunyamaboko ngo amusahure ibintu atabanje kumuboha kuko aribwo yabona uko asahura inzu ye ndababwira ukuri yuko abantu bazababarirwa ibyaha byabo byose n'ibitutsi batuka Imana ariko umuntu wese utuka umwuka wera ntabwo azababarirwa rwose ahubwo abakoze icyaha cy'iteka ryose icyatumye avuga atyo nuko bavuze ngo afite dayimoni maze nyina na bene se baraza bamutumaho ngo aze bahagaze hanze abantu benshi bari bicaye bamugose baramubwira bati nyoko na bene so bari hanze baragushaka nawe arabaza ati mama ninde na bene data nibandi abaranganyamo amaso abari bicaye impande zose bamugose arababwira ati dore mama na bene data umuntu wese ukora iby'Imana ishaka niwe mwene data niwe mushiki wanje niwe mama ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 4 yongera kwigishiriza mu kibaya cy'inyanja abantu benshi cyane bateranira aho ari aricyo cyatumye yikira mu bwato bwari mu nyanja abwicaramo abantu bose bari mu kibaya cyayo abigishiriza byinshi mu migani akibigisha arababwira ati nimwumve umubibye yasohoye imbuto akibiba zimwe zigwa mu nzira inyoni ziraza zirazitoragura izindi zigwa ku kara kadafite ubutaka bwinshi uwo mwanya ziramera kuko ubutaka atari burebure ariko izuba rivuye ziraraba kandi kuko zitari zifite imizi ziruma izindi zigwa mu mahwa amahwa araruka araziniga ntizera imbuto izindi zigwa mu butaka bwiza ziramera zirakura zera imbuto kandi imwe ibyara 30 indi 60 indi 100 bityo bityo arababwira ati ufite amatwi yumva niyumve yiherereye abari kumwe nawe nabo 12 baramusobanuza iby'uwo mugani arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bw'Imana ariko abo hanze byose babibwirirwa mu migani ngo kureba babirebe ariko be kubibona no kumva babyumve ariko be kubisobanukirwa ngo ahari badahindukira bakabarirwa ibyaha byabo arababaza ati mbese ko mutazi iby'uwo mugani indi migani yose muzayimenya muti umubibyi nubiba ijambo ry'Imana izo mu nzira aho iryo jambo ribibwa abo nibo bamara kumva uwo mwanya Satani akaza agakuramo iryo jambo ryabibwe muri bo nizibibwe kukara nabo nuko iyo bumvise iryo jambo uwo mwanya baryemera banezerewe ariko ko batagira imizi muri bo bakomera umwanya muto iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa bazira iryo jambo uwo mwanya birabagusha abandi bagereranywa nizibibwe mu mahwa abo nibo bumva iryo jambo maze amaganya y'isi n'ibihendo by'ubutunzi n'ira ryo kwifuza ibindi iyo bibinjiye mu mutima biniga iryo jambo ntiryere kandi abagereranywa na za zindi zabibwe mu butaka bwiza abo nibo bumva iryo jambo bakaryemera nibo bera imbuto umwe 30 undi 30 undi 100 bityo bityo nuko arababaza ati mbese itabaza rizanirwa ko bikwa inkangara cyangwa gushyirwa munsi y'urutara kuko ari nta cyapfuritswe kitazagaragara cyangwa icyahishwe kitazamenyekana ufite amatwi yumva niyumve arababwira ati nimuzirikane ibyo mwumva urugero mugereramo nirwo muzagererwamo kandi muzarushirizwaho kuko ufite azahabwa kandi udafite azakwa n'icyo yarafite arongera arababwira ati ubwami bw'Imana bugerangwa n'umuntu ubibye imbuto mu butaka akagenda agasinzira akabyuka ninjoro na kumanywa imbuto zikamera zigakura atazi uko zikuze ubutaka bwimeza ubwabwo ubwa mbere habanza kuba ubwatsi maze hanyuma zikaba imigengararo hagaheruka amahundo afite imbuto ariko imyaka iyo yeze uwo mwanya nyirayo ayitemesha umuhoro kuko igihe cyo gusarura kiba gisohoye kandi aravuga ati mbese ubwami bw'Imana twabugereranya n'iki cyangwa twabusobanuza mugani iki bwagereranywa n'akabuto ka sinapi kuko iyo gatewe mu butaka nubwo ari gato hanyuma y'imbuto zose zo mu isi karakura kakaba igiti kinini kikaruta imboga zose kikagaba amashami manini maze inyoni zo mu kirere zikarika ibyari mu gicucu cyacyo
akomeza kubigishiriza ijambo ry'Imana mu migani myinshi nk'iyo mu buryo bashobora kumva. Ntiyavuganaga nabo atabaciriye umugani, ariko agasobanurira abigishwa be byose biherereye. Kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati, twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigeza aho bwenda kurengerwa. Yarasinziriye aryamye ibwerekeza yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati, mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati, ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati, ni iki kibateye ubwoba? Ntimurizera. Baratinya cyane baravugana bati, mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira? Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya gatanu. Bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagadareni, yomotse uwo mwanya umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva ntawe urukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu, kuko kenshi bamuhesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko, maze ingoyi akayicagagura n'iminyururu akayivunagura. Ntihagira umuntu ubasha kumuhosha. Iteka ryose ku manywa na ninjoro yahoraga mu mva no ku misozi asakurizayo yikebesha amabuye. Abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira, ataka ijwi rirenga ati, duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose? Nkurahirije Imana ntunyice urupfu n'agashinyaguro. Kuko yaramubwiye ati, dayimoni we muvemo. Aramubaza ati, witwa nde? Undi ati, ingabo ni ryo zina ryanjye, kuko turi benshi. Aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha, nuko baramwinginga bati, twohereze muri ziriya ngurube tuzinjiremo. Arabakundira, abadayimoni bamuvamo binjira muri izo ngurube. Umugana wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi, zari nk'ibihumbi bibiri. Abungeri bazo barahunga, babibwira abo mudugudu n'abo mu ngo baza kureba uko bibaye. Bageze aho Yesu ari, basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi, baratinya. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza abandi, baherako baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Akikira mu bwato wa muntu wari utewe n'abadayimoni, aramwinginga ngo bajyane, ariko ntiyamukundira, ahubwo aramubwira ati, witahire ujye mu banyu ubabwire iby'Imana igukoreye byose nuko ikubabariye. Aragenda atangira kwamamaza i Dekapoli ibyo Yesu yamukoreye byose, abantu bose barumirwa. Nuko Yesu agenda mu bwato asubira hakurya. Abantu benshi bateranira aho ari iruhande rw'inyanja. Umwe mu batware b'isinagogi witwaga Yayiro araza, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye. Aramwinginga cyane ati, agakobwa kanjye karenda gupfa, ndakwinginze uze ukarambikeho ibiganza byawe gakire kabeho. Aragenda ajyana nawe, abantu benshi baramukurikira bamubyiga. Nuko hariho umugore wari mu mugongo wari ubimaranye imyaka 12. Ababazwa n'abavuzi cyane, benshi bagerageza kumukiza bamumarisha ibintu bye byose abitangamo ingemo, ariko ntibagira icyo bamumarira, ahubwo arushaho kurwara. Yumvise ibya Yesu araza aca mu bantu amuturuka inyuma akora ku mwenda we, kuko yari yibwiye ati, ninkora imyenda ye gusa ndakira. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri yuko akize cya cyago. Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi umugabanutsemo, ahindukira abyigana n'abantu arabaza ati, ninde ukoze umwenda wanjye? Abigishwa be baramusubiza bati, eseye abantu barakubyiga nawe ukagira ngo ninde unkozeho? Abararanganya mu amaso agira ngo abone umukozeho. Uwo mugore aratinya ahinda umushyitsi, kuko azi ikimubayeho. Araza amwikubita imbere amubwira iby'ukuri byose. Aramubwira ati, mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije, wigendere amahoro, ukire rwose icyago cyawe. Akivugana nawe haza abavuye kuri wa mutware w'isinagogi bati, wa mwana ko yapfuye uracyaruhiriza iki umwigisha? Ariko Yesu ntiyabyitaho, abwira umutware w'isinagogi ati, witinya, izere gusa. Ntiyakundira undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yakobo na Yohana mwene se wa Yakobo. Bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi, ahasanga urusaku rw'abarira n'ababaroga cyane. Nuko yinjira arabaza ati, ni iki gitumye musakuza kandi murira? Umwana ntiyapfuye, ahubwo arasinziriye. Baramuseka cyane, arabaheza bose, ajyana se w'umwana na nyina n'abari kumwe nawe, ajya aho uwo mwana ari.
amufata ukuboko aramubwira ati Talisa kumi, bisobanurwa ngo gakobwa ndakubwira nti byuka. Uwo mwanya ako gakobwa karabyuka karagenda kuko kari kamaze imyaka 12 kavutse. Uwo mwanya barumirwa cyane, Yesu arabihanangiriza cyane ngo hatagira umuntu wese ubimenye, abategeka gufungurira ako kana. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya gatandatu. Avayo ajya wabo abigishwa be baramukurikira. Isabato isohoye ahera ko yigishiriza mu isinagogi, benshi babyumvise baratangara bati ibi byose uyabikuye he? Kandi ubu bwenge yahawe n'ibitangaza bingana bitya akora abikura he? Mbese siwe wa mubaji mwene Maria mwene se wa Yakobo na Yosefu na Yuda na Simoni bashikiwe nabo ntiduturanye? Ibye birabashobera. Yesu arababwira ati umuhanuzi nta buri cyubahiro keretse mu gihugu kiwabo no mu muryango wabo no mu nzu yabo. Nuko ntiyashobora kugira igitangaza akorera na kimwe keretse abarwayi bake yarambitse ibiganza arabakiza, atangazwa nuko batizeye. Agenda mu birorero impande zose yigisha. Bukeye ahamagara abo 12, ahera ko atuma babiri babiri abaha ubutware bwo gutegeka abadayimoni, abihanangiriza kutajyana ikintu cy'urugendo keretse inkoni yonyine. Ati mwijyana impamba cyangwa imvumba cyangwa amakuta mu mifuka yanyu, ahubwo mukwete inkweto kandi ntimwambare n'amakanzu abiri. Kandi arababwira ati inzu yose muzacumbikamo abariyo mugumamo mugezeho muzayicumbukuriramo, aho abantu batazabacumbikira ntibabemere, nimuvayo muzakunkumure umukungugu wo mu birenge byanyu ngo bibabere ikimenyetso cyo kubahamiriza. Nuko baragenda bigisha abantu ngo bihane, birukana abadayimoni benshi, basiga amavuta abarwayi benshi barakira. Nuko umwami Herode arabyumva kuko izina rya Yesu ryamamaye, aravuga ati Yohana umubatiza yazutse, icyo gituma akora ibyo bitangaza. Ariko abandi baravuga bati ni Eliya, abandi bati ni umuhanuzi nk'abandi bahanuzi. Ariko Herode abyumvise aravuga ati Yohana naciye igihanga niwe wazutse. Kuko Herode ubwe yari yaratumye ngo bafate Yohana, aramuboha amushyira mu nzu y'imbohe kubwa Herodiya wari muka mwene se Filipo, kuko Herode yari yaramucyuye. Kandi Yohana yari yabwiye Herode ati amategeko ntiyemera ko ucyura muka mwene se. Nicyo cyatumye Herode amuhigira ashaka kumwica, ntiyabona uburyo kuko Herode yatinyaga Yohana, azi ko ari umukiranutsi wera aramurinda. Ndetse Herode amwumvise akora byinshi, amwumvira anezerewe. Noneho uburyo buraboneka. Ku munsi wo kwibuka kuvuka kwa Herode, ararika abatware be n'abatware b'ingabo n'abakire b'i Galilaya ngo baze mu birori. Umukobwa wa Herodiya araza arabyina, Herode n'abashyitsi be baramushima. Umwami niko kubwira uwo mukobwa ati saba icyo ushaka cyose ndakiguha. Aramurahira ati icyo usaba cyose ndakiguha, bona nuba umugabane wa kabiri w'ubwami bwanjye. Arasohoka abaza nyina ati nsaba iki? Aramusubiza ati saba igihanga cya Yohana Umubatiza. Muri ako kanya agarukaho umwami ari n'ingoga, aramusaba ati ndashaka kumpa nonaha igihanga cya Yohana Umubatiza ku mbehe. Umwami arababara cyane, ariko kuko yarahiriye imbere y'abasangira nawe ananirwa kukimwima. Nuko uwo mwanya atuma umusirikare amutegeka kuzana igihanga cya Yohana. Aragenda agicira mu nzu y'imbohe, akizana ku mbehe, agiye umukobwa nawe agishyira nyina. Abigishwa babyumvise baraza bajyana umubyimba bawushyira mu mva. Nuko intumwa ziteraniraho Yesu ari, zimubwira ibyo zakoze byose n'ibyo zigishije. Arazibwira ati muze mwenyine ahiherereye abantu bataba mu ruhukeho hato, kuko hari benshi banyuranamo bikaba ari urujya n'uruza, babura uko barya. Bagenda mu bwato bajyaho abantu bataba ngo biherere. Ariko babonye bagenda benshi barabamenya, bava mu midugudu yose barirukanka baciye ubutaka babatangayo. Yomotse abona abantu benshi bimutera imuhi, kuko bari bameze nk'intama zitagira umwungeri. Ahera ko abigisha byinshi. Nuko umunsi ukuze abigishwa be baramwegera bati doraha ntihagira abantu, none umunsi urakuze. Basezerere bajye mu ngo no mu birorero by'impande zose bihahireyo ibyo kurya. Arabasubiza ati mubari mwe mubagaburira. Baramubaza bati tugende tugure imitsima y'idenariyo 200 tuyibahe barye. Nawe arababaza ati mufite imitsima ingahe? Mujye kureba. Babimenye baramusubiza bati ni 5 n'ifi 2. Abategeka ko bicara mu bwatsi butoshye bigabanyijemo inteko. Bicara imirongo imirongo, bamwe 100 100, abandi 50 50, batyo batyo.
yenda iyo mitsima itanu n'izo fi ebyiri arararama areba mu ijuru arabishimira amanyagura imitsima ayiha abigishwa nabo bayishyira abantu n'izo fi ebyiri azibagaburira bose bose bararya barahaga bateranya ubuvungukira bw'imitsima n'ubwifi bwuzura intonga 12 abari iyo mitsima barabagabo 5000 uwo mwanya ahata abigishwa be ngo bikire mu bwato bamubanzirize hakurya i Betsaida asigara asezerera abantu amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi ajya gusenga bumwiriraho ubwato bumaze kugera mu nyanja imuhengeri naho we akiri ku butaka wenyine abonye ko bananiwe kuvugama kuko umuyaga ubaturutse imbere mu nkoko azaho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja asa n'ushaka kubanyuraho ariko bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja batekereza ko ari umuzimu barataka kuko bose bari bamubonye bagakuka imitima aherako arababwira ati nimuhumure ni nge mwitinya aratambuka ajya mu bwato barimo umuyaga uratuza barumirwa cyane kuko batari basobanukiwe n'ibyaya mitsima kandi imitima yabo yari ikinangiro nuko bamaze gufata hakurya bagera imusozi mu gihugu cy'i Nazareti batsikaho baracyomoka abaho bamenya Yesu birukanka impande zose muri icyo gihugu cyose batangira guheka abarwayi mu ngobyi babazererana aho bamwumvise naho yajyaga hose ari mu birorero cyangwa mu midugudu cyangwa mu ngo bashyiraga abarwayi mu maguriro bakamwinginga ngo nibura abemerere gukora ku nshunda z'umwenda we gusa abazikozeho bose bagakira. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 7. Abafarisayo n'abanditsi bamwe bavuye i Yerusalemu bateranira aho hari babona abigishwa be bamwe barisha ibyo kurya byabo intoki zihumanye bisobanurwa ngo zitajabitse mu mazi kuko abafarisayo n'abayuda bose bataryaga batabanje kujabika intoki mu mazi ngo zibe zihumanuwe bakurikije imigenzo y'abasekuruza kandi iyo babaga bavuye mu iguriro ntibaryaga batabanje kwiyibiza mu mazi ngo babe bahumanutse hariho n'ibindi byinshi bategetswe n'abasekuruza babo kubiziririza ko kujabika ibikombe n'inzabya n'inkono z'imiringa abafarisayo n'abanditsi baramubaza bati ni iki gituma abigishwa bawe bataziririza imigenzo y'abasekuruza bagapfa kurisha ibyo kurya intoki zihumanye arabasubiza ati Yesaya hanuye ibyanyu neza mwaryarya mwe nkuko ibyanditswe ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kuri bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu itegeko ry'Imana muririkera gukomeza imigenzo y'abantu kandi ati musuzugura neza itegeko ry'Imana ngo muziririze imigenzo yanyu kuko Mose yavuze ati ubahe so na nyoko kandi ati uzatoka se cyangwa nyina bamwice nyamara mwebweho muravuga muti umuntu nabwira se cyangwa nyina ati icyo najyaga kugufashisha ni korubani risobanurwa ngo ituro ry'Imana muba mutakimukundiye kugifashisha se cyangwa nyina nuko ijambo ry'Imana mukarihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayeho akarandi kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo arongera ahamagara abantu arababwira ati mutega amatwi mwese munyumve nta kinjira mu muntu kivuye inyuma ngo kimuhumanye ahubwo ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya niba hari umuntu ufite amatwi yumva niyumve nuko avuye mu bantu yinjira mu nzu abigishwa be bamubaza iby'uwo mugani nawe arababaza ati mbese namwe ntimugira ubwenge ntimuzi yuko ikintu kinjiye mu muntu kivuye inyuma atari cyo kimuhumanya kuko kitajya mu mutima we ahubwo kijya mu nda kikanyura mu nzira yacyo uko niko kubonezwa kw'ibyo kurya byose aravuga ati ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi guheheta no gusambana kwiba no kwica kwifuza kubi no kugira nabi uburiganya n'ibyisoni nye ijisho ribi n'ibitutsi ubwibone n'ubupfu ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya arahaguruka arahava ajya mu gihugu cy'Itiro n'Isidoni yinjira mu nzu adashaka ko hagira ubimenya ariko ntiyabasha kwihisha uwo mwanya umugore ufite umukobwa muto utewe na dayimoni amwumvise araza yikubita imbere y'ibirenge bye uwo mugore yari umugira ikikazi ubwoko bwe n'umusirofoyiniki aramwinginga ngo yirukane dayimoni mu mukobwa we aramubwira ati reka abana babanze bahagi kuko atari byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo bijugunyire imbwa nawe aramusubiza ati ni koko mwami ariko imbwa zo ziri munsi ya meza zirya ubuvungukira bw'abana aramubwira ati ubwo uvuze utyo igendere dayimoni avuye mu mukobwa wawe asubira mu nzu ye asanga wa mwana aryamye ku buriri dayimoni amuvuyemo
ava mu gihugu cy'Itiro anyura Sidoni agera ku nyanja igariraya anyuze hagati y'Idekapoli bamuzanira igipfamatwi kandi kidedemanga baramwinginga ngo agishyireho ikiganza agikura mu bantu arakihererana agishyira intoki mu matwi acira amacandwe agikora ku rurimi arararama areba mu ijuru asuhuza umutima arakibwira ati efata risobanurwa ngo zibuka amatwi ye arazibuka n'intananya y'ururimi rwe irahambuka avuga neza arabihanangiriza ngo batagira uwo babibwira ariko ko yarushagaho kubihanangiriza ni nako barushagaho kumwamamaza rwose baratangara cyane bikabije baravuga bati byose abikora neza azibura ibipfamatwi kandi akavugisha ibiragi ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 8 muri iyo minsi abantu benshi bongiye guterana ntibabona ibyo kurya ahamagara bigishwa be arababwira ati aba bantu bantemwe kuko uyu munsi ari uwa gatatu turi kumwe none bakaba badafite ibyo kurya nimba sezerera ngo basubire iwabo biriwe ubusa baragwirisa ari mu nzira kuko bamwe ari abakuri abigishwa be baramubaza bati umuntu yabasha ate guhaza aba bantu imitsima ko hano ari mu butayu hatagira abantu nawe arababaza ati mufite imitsima ingahe baramusubiza bati ni 7 ategeka abantu ko bicara hasi yende iyo mitsima 7 arayishimira arayimanyagura ayiha abigishwa be ngo bayibashyire barayibaha bari bafite n'udufi duke natwo aradushimira ategeka ko batubaha bararya barahaga bateranya ubuvungukira busigaye guzura ibitebo 7 bari nk'ibihumbi 4 arabasezerera uwo mwanya yikira mu bwato n'abigishwa be ajya mu mpande zidarumanuta abafarisayo baraza batangira kumugisha impaka bamushakaho ikimenyetso kivuye mu ijuru bamugerageza asuhuza umutima cyane ati abiki gihe bashakira iki ikimenyetso ndababwira ukuri yuko abiki gihe nta kimenyetso bazahabwa abasigaho yongera kwikira mu bwato ajya hakurya ariko bari bibagiwe kujyana imitsima ntayo bari bafite mu bwato keretse umwe arabahana arababwira ati mumenye mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'umusemburo wa Herode barabazanya bati ahari nuko tudafite umutsima Yesu arabimenya arababaza ati gitumye mubazanya nuko mudafite imitsima mbese ntimurajijuka ngo musobanukirwe mbega imitima yanyu iracyanangiwe kuko mufite amaso nimurebe mufite amatwi nimwumve mbese ye ntimwibuka ubwo namanyuriraga abantu 5000 ya mitsima 5 mwateranyije ubuvungukira bwuzura intonga zingahe baramusubiza bati ni 12 kandi ubwo namanyuriraga abantu 4000 ya mitsima 7 mwateranyije ubuvungukira bwuzura ibitebo bingahe baramusubiza bati ni 7 arababaza ati noneho ntimurasobanukirwa bagera Ibetsaida bamuzanira impumyi baramwinginga ngo ayikoreho ayifata ukuboko ayisohokana mu kirorero acira amacandwe mu maso yayo ayirambikaho ibiganza arayibaza ati hari icyo ureba irararama iramusubiza iti ndareba abantu ariko barasa n'ibiti bigenda arongera ayishyira ibiganza ku maso iratambuka irakira isigara ireba byose neza nuko aramubwira ngo atahe ati nturushye winjira mu kirorero Yesu avanawe n'abigishwa be ajya mu birorero by'i Kayisariya ya Filipo bakiri mu nzira abaza abigishwa be ati abantu bagira ngo ndinde baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza abandi ngo uri Eliya bakagira ngo uri umwe mu bahanuzi arababaza ati ariko mwebweho mugira ngo ndinde Petero aramusubiza ati uri Kristo arabihanangiriza ngo batagire uwo babibwira ahera ko abigisha uburyo umwana w'umuntu akwiriye kuzababazwa uburyo bwinshi akangwa n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi akicwa hashira iminsi 3 akazuka avuga iryo jambo aryeruye nuko Petero aramwihererana atangira kumuhana ariko Yesu ahindukiye areba abigishwa be acyaha Petero aramubwira ati subira inyuma yanjye Satani kuko ibyo wibwira atari iby'Imana ahubwo ari iby'abantu ahamagara abantu n'abigishwa be arababwira ati umuntu nashaka kunkurikira niyiyange yikora umusaraba we ankurikire kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura kandi utita ku bugingo bwe kubwange kubw'ubutumwa bwiza azabukiza kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe mbese umuntu yatanga iki ngo acungure ubugingo bwe umuntu wese uyira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye muri iki gihe cy'ubusambanyi kandi kibi umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azazana n'abamarayika bera afite ubwiza bwase ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 9 arababwira ati ndababwira ukuri yuko abangaba bahagaze hano harimo bamwe bazabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha batarapfa nuko iminsi 6 ishize Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana
bonyine abageza mu mpinga y'umusozi muremure, umubiri we uhindukira imbere yabo, imyenda ye irarabagirana yera dede, kandi nta mumeshi wo mwisi wese wabasha kuyeza atyo. Maze Eliya na Mose barababonekera bavugana na Yesu. Petero abwira Yesu ati, mwigisha, ni byiza ubwo turi hano, reka duce ingando eshatu, imwe yawe n'indi ya Mose n'indi ya Eliya. Ntiyarazi icyo akwiriye kuvuga kuko bari batinye rwose. Maze igicu kiraza kirabakingiriza, ijwi rikivugiramo riti, nguyu umwana wanjye nkunda, mumwumvire. Bakebaguza vuba ariko ntibagira undi babona keretse Yesu gusa uri kumwe nabo. Bakimanuka umusozi arabihanangiriza ngo batagire uwo babwira ibyo babonye keretse umwana w'umuntu amaze kuzuka. Bazigama iryo jambo bagenda babazanya bati, mbese kuzuka ni iki? Baramubaza bati, niki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Arabasubiza ati, ni koko Eliya ni we ukwiriye kubanza kuza ngo atunganye byose. Akababazwa cyane kandi agashinyagurirwa nk'uko byanditswe ku mwana w'umuntu nawe. Ariko ndababwira yuko Eliya yamaze kuza kandi bamugize uko bashakaga kuko byanditswe kuri we. Bageze aho bigishwa be bari babona iteraniro ry'abantu ribakikije n'abanditsi bajya impaka nabo. Uwo mwanya abantu bamubonye baratangara cyane, barirukanka baramusanganira baramuramutsa. Arabaza ati, mwabagishaga impaka z'ibiki? Umwe muri bo aramusubiza ati, mwigisha, nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga. Aho amusanze hose yamufashe amutura hasi, akamubirisha ifuro, akamuhekenyesha amenyo, akamugagaza. Mbwira abigishwa bawe ngo bamwirukane, ntibabishobora. Arabasubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe batizera, nzagezaho kubana namwe, nzabihanangiriza kugeza ryari? Nimumunzanire. Baramumuzanira. Dayimoni abonye Yesu atigisa umwana cyane, aragwa arigaragura abiri furo. Yesu abaza se ati, yafashwe ryari? Aramusubiza ati, yafashwe akiri umwana. Kenshi cyane amuta mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice. Ariko niba ubishobora, tugirira imbabazi udutabare. Yesu aramubwira ati, uvuze ngo niba mbishobora, byose bishobokera uwizeye. Uwo mwanya se w'umwana avuga cyane ati, ndizeye, nkiza kutizera. Yesu abonye iryo teraniro ry'abantu rimushikiye, biruka acyaha dayimoni ati, yewe dayimoni utavuga kandi utumva, ndagutegetse muvemo, ntukamugarukemo ukundi. Arataka aramutigisa cyane amuvamo, asiga umuhungu asa n'upfuye, bituma benshi bavuga bati arapfuye. Yesu amufata ukuboko aramuhagurutsa arahagarara, yinjira mu nzu. Abigishwa babonye ko biherereye baramubaza bati, ni iki gitumye twebwe tutashoboye kumwirukana? Arabasubiza ati, bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Bavayo banyura i Galilaya, ariko ntiyashaka ko hagira ubimenya, kuko yigishaga abigishwa be yuko umwana w'umuntu azagambanirwa agafatwa n'abantu bakamwica, ariko hashira iminsi itatu bamwishe akazuka. Ariko ntibamenye iryo jambo ndetse batinya kumubaza. Bagera i Kapernaum, yinjiye mu nzu arababaza ati, icyo mwahoze mugira impaka tukiri mu nzira ni iki? Baramwihorera, kuko mu nzira bahoze bajya impaka z'umukuru wabo wari we. Aricara ahamagara abo 12 arababwira ati, umuntu ushaka kuba uw'imbere n'ab'inyuma ya bose ndetse abe n'umugaragu wa bose. Azana umwana muto amuhagarika hagati yabo aramukikira arababwira ati, uwemera umwe mu bana bato nk'uyu mu izina ryanjye ni njye abayemeye, kandi unyemera si njye yemera gusa, ahubwo abayemeye n'uwantumye. Nuko Yohana aramubwira ati, mwigisha, twabonye umuntu wirukana abadayimoni mu izina ryawe turamubuza, kuko adasanzwe adukurikira. Yesu aramusubiza ati, ntimumubuze, kuko umuntu ukora igitangaza mu izina ryanjye atabasha kunsebya bitamuruhije, kuko utari umwanzi wacu aba ari mu ruhande rwacu. Umuntu uzabaha agacuma kamwe k'amazi kuko muri aba Kristo, ndababwira ukuri yuko atazabura ingororano ye. Umuntu wese uzashuka umwe muri abo bato unyizera akamugusha, ibyiza ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi akaruha mu nyanja. Ukuboko kwawe ni kugucumuza uguce, ibyiza ni uko wakwinjira mu bugingo usigaranye ukuboko kumwe, biruta ko wajya muri gehenomu y'umuriro utazima ufite amaboko yombi, aho urunyo rwaho rudapfa kandi n'umuriro ntuzime. N'ikirenge cyawe nikigucumuza ugice, ibyiza ni uko wakwinjira mu bugingo usigaranye ikirenge kimwe, biruta ko wajugunywa muri gehenomu ufite ibirenge byombi, aho urunyo rwaho rudapfa kandi n'umuriro ntuzime, n'ijisho ryawo
niligucumuza urinogore ibyiza nuko wakwinjira mu bwami bw'Imana usigaranye ijisho rimwe biruta kubajugunwa muri Gehenomu ufite amaso yombi aho urunyo rwaho rudapfa kandi n'umuriro ntuzime kandi umuntu wese azasabwa n'umuriro nkuko umunyu usaba ibyo kurya umunyu ni mwiza ariko umunyu uyu kayutse mwa uryohesha iki mwebwe mugira umunyu mu mitima yanyu kandi mubane amahoro ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 10 nuko arahaguruka avayo ajya mu gihugu cy'Yudaya no hakurya ya Yorodani iterano ry'abantu ryongera guteranira aho ari arongera arabigisha nkuko yamenyereye abafarisayo baza aho ari baramugerageza baramubaza bati mbese amategeko yemera ko umuntu asenda umugore we nawe arababaza ati Mose yabategetse iki baramusubiza bati Mose yemeye ko umuntu yandika urwandiko rwo kumusenda ngo abone uko amwirukana Yesu arababwira ati icyatumye abandikira iryo tegeko nuko imitima yanyu yari inangiwe ariko uhereye mu itangiriro ryo kurema Imana yaremye abantu umugabo n'umugore nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe bigatuma babatakira babiri ahubwo babaye umubiri umwe nuko iki Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanye bageze mu nzu abigishwa bongera kumubaza iryo jambo arababwira ati umuntu wese usenda umugore we akarongora undi abasambanye kandi n'umugore wahukana n'umugabo we agashyingirwa undi abasambanye bamuzanira abana bato ngo bakoreho abigishwa barabacyaha ariko Yesu abibonye ararakara arababwira ati mureke abana bato bansange ntimo babuze kuko bameze batyo ubwami bw'Imana ari ubwabo ndababwira ukuri yuko utemera ubwami bw'Imana nk'umwana muto atazabwinjiramo na hato arabakikira abaha umugisha abarambitseho ibiganza ageze mu nzira umuntu azaho ari yirukanka aramupfukamira aramubaza ati mwigisha mwiza nkore nte ngo mbone kuraga ubugingo buhoraho Yesu nawe aramubaza ati unyitira iki mwiza nta mwiza keretse umwe niwe Mana uza amategeko ngo ntukice ntugasambane ntukibe ntukabeshyera abandi ntukariganya abandi ubahe so na nyoko aramubwira ati mwigisha ayo yose narayitondeye mpereye mu buto bwanjye Yesu amwitegereje aramukunda aramubwira ati ushigaje kimwe genda ibyo ufite byose ubigure impiya uzifashisha abakene nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru uhere ko uze unkurikire yumvise iryo jambo mu maso ye harahonga agenda afite agahinda kuko yari afite ubutunzi bwinshi Yesu araranganya amaso abwira abigishwa be ati erega biraruhije ko abatunzi binjira mu bwami bw'Imana abigishwa be batangazwa n'amagambo ye nuko Yesu arabasubiza ati bana banje n'ukuri biraruhije ko abiringiye ubutunzi binjira mu bwami bw'Imana icyoroshye nuko ingamiya yanyura mu izuru ry'urushinge kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana barumirwa cyane bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa Yesu arabitegereza arababwira ati ibyo ntibishobokera abantu ariko ku Mana ko siko biri kuko byose bishobokera Imana Nuko Petero aramubwira ati dore twebweho twasize byose turagukurikira Yesu aramubwira ati ndababwira ukuri yuko nta wasize inzu cyangwa bene se cyangwa abashikibe cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa amasambu ku bwanjye no kubwo ubutumwa bwiza utazahabwa ibibiruta inshuro ijana muri iki gihe cya none ari amazu ari bene se ari bashikibe ndetse n'abanyina n'abana n'amasambu hamwe no kurenganywa maze mu gihe kizaza akazahabwa ubugingo buhoraho ariko benshi b'imbere bazaba b'inyuma kandi ab'inyuma bazaba b'imbere bari mu nzira bazamuka bagiye Yerusalemu Yesu abagiye imbere baratangara bakimurikurikira baratinya arobanura abo 12 barajyana atangira kubabwira ibigiye kumubaho ati dore turazamuka tujye Yerusalemu umwana w'umuntu azagambanirwa mu batambyi bakuru n'abanditsi bazamucira urubanza rwo kumwica bazamugambanira mu bapagani bazamushinyagurira bamucira amacandwe bamukubita imikoba bamwice iminsi 3 nishira azazuka nuko Yakobo na Yohana bene Zebedayo baramwegera baramubwira bati mwigisha turashaka kuduha icyo tugusaba cyose arababaza ati murashaka ko mbaha iki baramusubiza bati uduhe kuzicara mu bwiza bwawe umwe buryo bwawe undi bumoso maze Yesu arababwira ati ntimuzi icyo musaba mwashobora kunywera ku gikombe nzanyweraho cyangwa kubatizwa umubatizo nzabatizwa baramusubiza bati turabishobora Yesu arababwira ati koko igikombe nzanyweraho muzakinyweraho kandi n'umubatizo nzabatizwa niwo muzabatizwa namwe ariko kwicara iburyo bwanjye cyangwa ibumoso singiye bigaba ahubwo bibikiwe abo byateguriwe babandi 10 babyumvise
batangira kurakarira Yakobo na Yohana. Yesu arabahamagara arababwira ati: "Muzi yuko abavuga ko ari abatware b'amahanga bayatwaza igitugu n'abakomeye muri bo bakayategeka. Ariko muri mwe siko biri. Aho gushaka kuba mukuru muri mwe ajye b'umugaragu wanyu, kandi nushaka kuba uw'imbere muri mwe ajye b'imbata ya bose. Kuko umwana w'umuntu nawe ataje gukorerwa, ahubwo yaje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi." Nuko bagera i Yeriko, akivana i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwaga Barutimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. Yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari uje, ahera ko arataka cyane ati: "Yesu mwene Dawidi, mbabarira." Abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati: "Mwene Dawidi, mbabarira." Yesu arahagarara aramubwira ati: "Nimumuhamagare." Bahamagara impumyi barayibwira bati: "Humura, haguruka, araguhamagara." Nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. Yesu arayibaza ati: "Urashaka ko nkugirira nte?" Iyo mpumyi iramusubiza iti: "Mwigisha, ndashaka guhumuka." Yesu arayibwira ati: "Igendere, kwizera kwawe kuragukijije." Uwo mwanya arahumuka amukurikira mu nzira. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 11. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Betifage n'i Betaniya ku musozi wa Herayon, atuma babiri mu bigishwa be arababwira ati: "Mujye mu kirorero kiri imbere yanyu, mukihagera uwo mwanya muribone icyana cy'indogobe kiziritse kitigeze guheka umuntu. Mukiziture mukizane, kandi nihagira umuntu babaza niki gitumye mukora mutyo, mumubwire muti: Data buja ni we ugishaka." Nuko uwo mwanya aracyohereza hano. Baragenda basanga icyana cy'indogobe kiziritse ku irembo ku nzira, barakizitura. Bamwe muri mu bari bahagaze aho barababaza bati: "Niki gitumye muzitura icyana cy'indogobe?" Nabo basubiza nk'uko Yesu yababwiye, barabemerera. Bashorera icyana cy'indogobe bakigeza aho Yesu ari, bagiteguraho imyenda yabo akicaraho. Benshi basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti nayo bayasasa mu nzira. Abamushagaye bararangurura bati: "Hoziyana, hahirwe uje mu izina ry'Uwiteka. Hahirwe n'ubwami buje, aribwo bwami bwa sogokuruza Dawidi. Hoziyana hasumba hose." Agera i Yerusalemu, yinjira mu rusengero, amaze kuraranganya amaso ngo arebe byose, arasohoka. Maze kuko bwari bugorobye, ajya i Betaniya ajyana n'abo 12. Bukeye bwaho mu gitondo, bamaze kuva i Betaniya, arasonza, areba kure, abona umutini uriho ibibabi. Arawegera ngo ahari yawubonaho imbuto. Nyamara awugezeho ntiyagira icyo abona keretse ibibabi, kuko kitari igihe cyo kwera kw'imitini. Arawubwira ati: "Umuntu ntakarye ku mbuto zawe iteka ryose." Abigishwa be barabyumva. Bagera i Yerusalemu, yinjira mu rusengero, yubika ameza y'abavunjaga ifeza n'intebe z'abaguraga inuma. Ntiyakundira umuntu wese kugira icyo anyuza mu rusengero. Arigisha ati: "Mbese ntimuzi ko byanditswe ngo inzu yanjye izitwa inzu yo gusengerwamo n'amahanga yose? Ariko mwebweho mwayihinduye isenga y'abambuzi." Abatambyi bakuru n'abanditsi babyumvise bashaka uko bamwica, ariko baramutinya, kuko abantu bose batangazwaga no kwigisha kwe. Bugorobye asohoka mu murwa. Bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda, babona uwo mutini wumye uhereye ku mizi. Petero yibutsa ibyawo aramubwira ati: "Mwigisha, dore wa mutini wavumye wumye." Yesu arabasubiza ati: "Mwizere Imana, ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwiye umusozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we yizeye yuko icyo avuze gikorwa yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Kandi nimuhagara musenga, hakaba hari umuntu wabagiriye nabi, mumubabarire kugira ngo so mu ijuru nawe ababare ibyaha byanyu. Ariko nimutababarira abandi, so mu ijuru nawe ntazababarira ibyaha byanyu." Bongera kujya i Yerusalemu. Akigendagenda mu rusengero, abatambyi bakuru n'abanditsi n'abakuru baza aho ari, baramubaza bati: "Niba utware iki bugutera gukora ibyo, cyangwa ninde waguhaye ubwo butware bwo kubikora?" Yesu arabasubiza ati: "Nanjye reka mbabaze ijambo rimwe munsubize, maze mbone kubabwira ubutware buntera kubikora. Kubatiza kwa Yohani kwavuye mu ijuru cyangwa ni mu bantu? Nimunsubize." Biburanya mu mitima yabo bati: "Nituvuga tuti kwavuye mu ijuru, aratubaza ati ni iki cyababujije kumwemera, keretse tuvuze tuti kwavuye mu bantu?" Ariko batinya abantu, kuko bose bemeraga ko Yohana yari umuhanuzi nyakuri. Basubiza Yesu bati: "Ntitubizi." Yesu arababwira ati: "Nuko rero nanjye simbabwira ubutware buntera gukora ibyo ubwo ari bwo." Ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice cya 12. Atangira kubigishiriza mu migani ati: "Habayeho umuntu wateye umuzabibu, azitiraho uruzitiro, acukuramo urwina, yubakamo umunara, asigamo abahinzi, ajya mu kindi gihugu.
nuko igihe cyo gusarura imyaka gisohoye atuma umugaragu kuri abo bahinzi ngo bamuhe ku mbuto z'imizabibu. Baramufata, baramukubita, baramwirukana, agenda amara masa. Shebuja yongera kubatumaho undi mugaragu, uwo murema uruguma mu mutwe, baramuhemura. Atuma undi, wowe baramwica. N'abandi benshi bamwe barabakubita, abandi barabica. Bigeze aho asigarana umwana we akunda, abari we aherutsa kubatumaho. Ati bazubaha umwana wanjye. Ariko abo bahinzi baravugana bati, uyu ni we mutware, ni mucyo tumwice ubutware bubu bwacu. Nuko baramufata baramwica bamujugunya inyuma y'uruzabibu. Mbese nyir'uruzabibu nabimenya azabigenza ati, azaza rimbure abo bahinzi uruzabibu aruha abandi. Mbese ntimwari mwasoma ibyanditswe ngo ibuye abubatse ibanze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka? Ibyo byavuye ku Uwiteka kandi ni ibitangaza mu maso yacu. Bashaka uburyo bamufata kuko bamenye yuko aribo arengerezaho uwo mugani. Ariko kubwo gutinya abantu bamusigaho baragenda. Bamutumaho bamwe mu bafarisayo n'abaherode ngo bamutegeshe amagambo. Baje baramubwira bati, mwigisha tuzi yuko uri inyangamugayo kandi nturobanura abantu ku butoni, kuko utita ku cyubahiro cy'umuntu wese, ahubwo wigisha inzira y'Imana by'ukuri. Mbese amategeko yemera ko duha Kayisari umusoro cyangwa ntiyemera, tuwutange cyangwa turorere? Ariko amenya uburyarya bwabo arababaza ati, mungeragereza iki? Nimuzane idenariyo nyirebe. Barayizana. Arabaza ati, iyi shusho n'iri zina ni ibyandi? Baramusubiza bati, ni ibya Kayisari. Yesu arababwira ati, nuko rero ibya Kayisari muhe Kayisari, iby'Imana mubihe Imana. Baramutangarira cyane. Maze Abasadukayo bahakanaga yuko ari nta uzuka, baza aho ari baramubaza bati, mwigisha, Mose yatwandikiye yuko mwene se w'umuntu napfa agasiga umugore batarabyarana, mwene se azahungura uwo mugore acikure mwene se. Nuko habayeho abavandimwe barindwi, uwa mbere arongora umugeni apfa batarabyarana, uwa kabiri aramuhungura nawe apfa adasize abana, n'uwa gatatu amera atyo nawe, ndetse bose uko ari barindwi bapfa basize ubusa, hanyuma wa mugore nawe arapfa. Mbese mu izuka azaba ari mukande muri bose, ko bose uko ari barindwi bamugize umugore? Yesu arabasubiza ati, aho si cyo gituma muyoba kuko mutamenye ibyanditswe cyangwa ubushobozi bw'Imana. Mu izuka ntibarongora kandi ntibashyingirwa, ahubwo bamera nk'abamarayika bo mu ijuru. Mbese ibyerekeye kukuzuka kw'abapfuye, ntimwari mwasoma mu gitabo cya Mose uko Imana yavuganye nawe iri muri cya gicu iti, ni njye Imana ya Abrahamu n'Imana ya Isaka n'Imana ya Yakobo, Imana si Imana y'abapfuye ahubwo ni y'abazima. Mwarahabye cyane. Nuko umwe mu banditsi yumvise bajya impaka amenya yuko abashubije neza, aramwegera aramubaza ati, mbese itegeko ry'imbere muri yose ni irihe? Yesu aramusubiza ati, iry'imbere ni iri ngo umve Isiraheli, Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Nuko rero ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, nta rindi tegeko rirushayo gukomera. Uwo mwanditsi aramubwira ati, ni koko mwigisha uvuze ukuri yuko Imana ari imwe nta yindi keretse yo yonyine, kandi no kuyikundisha umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose, kandi no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda biruta ibitambo byose byokeje n'ibitokeje. Yesu abonye amusubizanya ubwenge aramubwira ati, nturi kure y'ubwami bw'Imana. Nuko ntihagira undi wongera gutinyuka kugira icyo amubaza. Ubwo Yesu yigishirizaga mu rusengero arababaza ati, niki gituma abanditsi bavuga ko Kristo ari mwene Dawidi? Dawidi ubwe yabwirijwe n'umwuka wera aravuga ati, Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati, icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyirira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Mbese ko Dawidi amwita umwami, none yabasha ate no kuba umwana we? Abenshi bo muri iryo teraniro bamutegera amatwi banezerewe. Nuko ababwira yigisha ati, mwirinde abanditsi bakunda kugenda bambaye ibishura no kuramukirizwa mu maguriro no kwicara ku ntebe z'icyubahiro mu masinagogi no mu myanya y'abakuru bari mu birori. Barya ingo z'abapfakazi kandi bagakomeza kuvuga amasengesho y'urudaca baryarya. Abo bazacirwaho iteka rirusha ayandi kuba ari bi. Yicara yerekeye isanduku y'amaturo areba abantu batura amakuta bayashyiramo. Abatunzi benshi bayashyiramo menshi. Umupfakazi wari umukene araza atura amasenga abiri ariyo kuta. Ahamagara abigishwa be arababwira ati, ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta iby'abandi bose batuye, kuko bose batuye ibibasagutse, ariko we mu bukene bwe atuye icyo yari asigaranye, ari cyo yaratezeho amakiriro.
ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 13. Avuye mu rusengero umwe mu bigishwa be aramubwira ati: "Mbega amabuye, mbega imyubakire, mbese aho mwigisha urirebera." Yesu aramubaza ati: "Urareba iyi myubakire minini, ntihazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi." Yicaye ku musozi wa Elayono yerekeye urusengero, Petero na Yakobo na Yohana na Andereya bamubaza biherereye bati: "Tubwire ibyo bizabaho ryari, n'ikimenyetso kigaragaza ko igihe bizaba bisohoreramo cyegereye ni ikihe?" Yesu atangira kubabwira ati: "Mwirinde hatagira umuntu bayobye, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ninge Kristo bakayobya benshi. Nuko nimwumva intambara n'impuha z'intambara, ntimuzahagarike imitima, kuko ibyo bitazabura kubaho. Ariko imperuka izaba itaraza. Ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami buzatera ubundi bwami. Hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi, hazaba n'inzara. Ibyo bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Ariko mwirinde, kuko bazabagambanira mu nkiko, muzakubitirwa mu masinagogi, kandi muzahagarara imbere y'abategeka n'abami babampora ngo mubabere ubuhamya. Ariko mwirinde, kuko bazabagambanira mu nkiko, muzakubitirwa mu masinagogi, kandi muzahagarara imbere y'abategeka n'abami babampora ngo mubabere ubuhamya. Ubutumwa bwiza bukwiriye kubanza kumara kwamamazwa mu mahanga yose. Niba bajyana mu manza, ntimuzahagarika imitima y'ibyo muzavuga, ahubwo ibyo muzabwirwa muri icyo gihe muzaba ari ibyo muvuga, kuko atari mwe muzaba muvuga, ahubwo ari umwuka wera. Umuvandimwe azagambanira mwene se ngo yicwe, na se w'umwana azamugambanira. Abana bazagomera ababyeyi babicishe, kandi muzangwa na bose babahora izina ryanjye. Ariko uwihangana akageza imperuka ni we uzakizwa. Ariko nimubona ikizira kirimbura kigeze aho kidakwiriye, usoma byitondere. Icyo gihe abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi. N'uzaba ari hejuru y'inzu ye kuzamurwa ngo yinjire mu nzu ye ngo agire icyo akuramo. N'uzaba ari mu murima ye kuzasubira imuhira ngo azane umwenda we. Abazaba batwite n'abonsa muri iyo minsi bazabona ishyano. Nuko musenge kugira ngo bitazabaho mu mezi y'imbeho, kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho, uhereye mu itangiriro ubwo Imana yaremaga ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Iyaba umwami Imana itagabanyije iyo minsi, ntihajyaga kuzarokoka umuntu n'umwe, ariko kubw'intore yatoranyije yayigabanyijeho. Icyo gihe umuntu nababwira ati: "Dore Kristo ari hano," cyangwa ati: "Dore ari hariya," ntimuzabyemere, kuko hazaduka abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Ariko mwebwe mwirinde, dore mbibabwiye byose bitaraba. Ariko muri iyo minsi hanyuma y'uwo mubabaro, izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje ku bicu afite ubushobozi bwinshi n'ubwiza. Azatuma abamarayika ateranye intore ze mu birere bine, uhereye ku mpera y'isi ukageza ku mpera y'ijuru. Nuko rero murebere ku mutini, ni wo cyitegererezo. Ishami ryawo iyo ritoshye ibabi bikamera, mumenye yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Nuko namwe nimubona ibyo bisohoye, muzamenya yuko ari hafi, ndetse ko ageze ku rugi. Ndababwira ukuri yuko ab'ubu bwoko batazashiraho kugeza aho ibyo byose bizasohorera. Ijuru n'isi bizashira, ariko amagambo yanjye ntazashira na hato. Ariko uwo munsi cyangwa icyo gihe ntawubizi, naho haba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana w'Imana keretse Data. Mujye mwirinda, mube maso, musenge, kuko mutazi igihe ibyo bizasohoreramo. Ni nk'umuntu wasize urugo rwe ajya mu kindi gihugu, aha abagaragu be ubutware, umuntu wese ahabwa umurimo we, ategeka umukumirizi kuba maso. Nuko namwe mube maso, kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo, niba ari nimugoroba cyangwa mu gicuku cyangwa mu nkoko cyangwa umuseke utambitse. Atazabatungura agasanga musinziriye. Icyo mbabwira ndakibwira bose nti mube maso. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 14. Hari hasigaye iminsi ibiri, hakabaho iminsi mikuru ya Pasika, ariyo bariramo imitsima idasembuye. Abatambyi bakuru n'abanditsi bashaka uburyo bwo koshyoshya Yesu ngo babone uko bamufata bamwice. Ariko baravuga bati: "Twe kumufata mu minsi mikuru bidatera abantu imidugararo." Ubwo Yesu yari i Betaniya mu nzu ya Simoni umubembe yicaye arya, haza umukobwa ufite umukondo w'amavuta meza igiciro cyinshi cyane, ameze nk'amadahano y'agati kitwa Narada. Nuko amena umukondo amavuta ayamusuka ku mutwe,
bamwe muri bo bararakara bati aya mavuta afushirijwe iki ubusa ko yagega kugurwa idenariyo zisaga 300 zigahabwa abakene baramwivovotera ariko Yesu arababwira ati ni mumureke muramutereye cyagahinda kwangiriye neza cyane abakene bo muba muri kumwe nabo iteka kandi aho mwashakira mwabagirira neza ariko ngeweho ntituzahorana iteka akoze uko ashoboye abanje kunsiga amavuta ku mubiri kutunganiriza guhambwa ndababwira ukuri yuko aho ubutumwa bwiza buzigishirizwa hose mu isi yose icyo umugore ankoreye kizavugirwa kugira ngo bamwibuke nuko Yuda Iskariota wari umwe muri abo 12 asanga abatambyi bakuru ngo bamugambanireho babyumvise baranezerwa basezerana kumuha ifeza ashaka uburyo yamuwagenzereza nuko ku munsi wa mbere w'iyo minsi y'imitsima idasembuwe ari bo babagiramo umwana w'intama wa Pasika abigishwa be baramubaza bati urashaka ko tujya he ngo tugutunganirize ibya Pasika ngo ubirye atuma babiri mu bigishwa be arababwira ati mujye mu murwa umugabo muri buhure wikoreye ikibindi cy'amazi mu mukurikire aho ari bwinjire mubwire nyirurugo muti umwigisha arababaza ngo icumbi rye ririhe aho ari busangirire ibya Pasika nabigishwa be nuko ari bubereke icyumba cyo hejuru gishashwemo giteguwe abarimo mudutunganiriza abigishwa baragenda bajya mu murwa babisanga uko yabibabwiye batunganya ibya Pasika bugorobye azana nabo 12 bicaye barya Yesu arababwira ati ndababwira ukuri yuko umwe muri mwe wo dusangira ari bungambanire batangira kubabara bamubaza umwe umwe bati ninge arabasubiza ati umwe muri mwebwe 12 wo duhuriza amaboko ku mbehe niwe uwo umwana w'umuntu aragenda nkuko byanditswe kuri we ariko umuntu ugambanira umwana w'umuntu azabona ishyano ibyajyaga kumubera byiza nuko batavutse bakirya yenda umutsima amaze kuwushimira arawumanyagura arawubaha arababwira ati nimwakire uyu ni umubiri wanjye yenda igikombe amaze kugishimira arakibaha banyweraho bose arababwira ati aya ni amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ndababwira ukuri yuko ntazongera kunywa ku mbuto z'imizabibu kugeza umunsi nzasangira namwe vino nshya mu bwami bw'Imana bamaze kuririmba barasohoka bajya ku musozi wa Elayono maze Yesu arababwira ati mwese muri bugushwe kuko byanditswe ngo nzakubita umwungeri intama zisandari ariko nimara kuzurwa nzababanziriza kujya I Galilaya ariko Petero aramubwira ati naho bose bari buhemuke ariko njye sindi buhemuke Yesu aramubwira ati ndakubwira ukuri yuko muri iri joro rya none inkoko itarabika kabiri wowe ubwawe uri bunyihakane gatatu ariko we arirenga arahamya ati naho byatuma mfana nawe sindi bukwihakane na hato nuko bose bavuga batyo bagera ahitwa Getsemani maze abwira abigishwa be ati nimwe mwicaye hano mbanze nsenge ajyana Petero na Yakobo na Yohane atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane arababwira ati umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica ugume hano mube maso yigira imbere ho hato yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka icyo gihe kimurenge ati abadata byose biragushobokera undenze iki gikombe ariko bye kubuko ngiyewe nshaka ahubwo bibuko wowe ushaka araza asanga basinziriye abaza Petero ati Simoni urasinziriye harya ntubashije kuba maso n'isaha imwe mube maso musenge mutajya mu moshye umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke yongera kugenda arasenga avuga amagambo amwe na ya mbere yongera kugaruka asanga basinziriye kuko amaso yabo aremereye ntibamenya icyo bamusubiza agaruka ubwa gatatu arababwira ati noneho nimusinzire muruhuke birarangiye igihe kirasohoye dore umwana w'umuntu agambaniwe mu maboko y'abanyabyaha nimubyuke tugende dore ungenza ari hafi akibivuga Yuda umwe muri abo 12 azana n'igitero gifite inkota n'ishyimbo giturutse ku batambyi bakuru n'abanditsi n'abakuru ariko umugambanira yari yabahaye ikimenyetso ati uwo ndi busome niwe uwo mumufate mumujyane mumukomeje nuko asohoye uwo mwanya aramwegera aramubwira ati mwigisha aramusomagura baramusumira baramufata maze umwe mubahagaze aho akura inkota ayikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi Yesu arabaza ati harya muhurujwe no kumfata nkuko muzira umwambuzi mufite inkota n'inshyimbo iminsi yose nahoranaga namwe mu rusengero nigisha ko mutamfashe ariko ibi bibereyeho kugira ngo ibyanditswe bisohore maze abe bose baramuhana barahunga nuko umusore umwe amukurikira yifubitse umwenda w'igitare baramufata basigarana umwenda we ahunga yambaye ubusa
bajyana Yesu ku mutambyi mukuru, nuko abatambyi bakuru bose n'abakuru n'abanditsi bamuteraniraho. Petero amukurikira arenga ahinguka agera no mu rugo rw'umutambyi mukuru yicana n'abagaragu iyo tumuriro. Nuko abatambyi bakuru n'abanyarukiko bose bashaka Yesu ho ibirego ngo babone uko bamwica, barabibura. Nubwo abamubeshyeraga bari benshi, amagambo yabo ntiyarahuye. Bamwe barahaguruka baramubeshyera bati, twumvise avuga ati, nzasenya urusengero rwubatswe n'intoki nubaka urundi mu minsi itatu rutubatswe n'intoki. Nyamara nayo magambo yabo ntiyarahuye. Umutambyi mukuru arahaguruka ahagarara hagati abaza Yesu ati, mbese ntiwiregura na hato? Ntiwumvise ibyo aba bakureze? Aricecekera ntiyagira icyo amusubiza. Umutambyi mukuru yongera kumubaza ati, mbese ni wowe Kristo koko umwana w'Imana idahinyuka? Yesu aramusubiza ati, ndiwe, kandi muzabona umwana w'umuntu yicaye iburyo bw'ubushobozi bw'Imana aje ku bicu byo mu ijuru. Umutambyi mukuru abyumvise atyo ashishimura imyenda ye ati, turacyashakira iki abagabo? Dore noneho mwiyumviye kwigeranya kwe, muratekereza iki? Bose bamucira urubanza ngo akwiriye kwicwa. Bamwe bahera ko bamucira amacandwe, bamupfuka mu maso, bamukubita ibipfunsi bati, hanura. N'abagaragu bamukubita inshyi. Ubwo Petero yari akiri hanze mu rugo, haza umwe mu baja w'umutambyi mukuru. Abonye Petero yota umuriro aramwitegereza, aramubwira ati, nawe wari kumwe na Yesu w'i Nazareti. Nawe arabihakana ati, ibyo uvuze sinzi ibyo ari byo kandi simbimenye. Maze arasohoka, ageze mu bikingi by'amarembo inkoko irabika. Umuja amubonye ahera ko yongera kubwira abahagaze aho ati, uyu ni umwe muri bo. Nawe yongera kubihakana. Hashize umwanya muto abahagaze aho bongera kubwira Petero bati, uri uwo muri bo rwose kuko uri umunyagalilaya. Nawe atangira kwivuma no kurahira ati, sinzi uwo muntu muvuga uwo ari we. Muri ako kanya inkoko ibikubwa kabiri, Petero yibuka ijambo Yesu yari yamubwiye ati, inkoko itarabika kabiri uri bunyihakane gatatu. Ariyumvira agira agahinda kenshi ararira. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 15. Umuseke utambitse uwo mwanya, abatambyi bakuru n'abakuru n'abanditsi n'abanyarukiko bose bajya inama, baboha Yesu baramujyana bamushyira Pilato. Pilato aramubaza ati, ni wowe mwami w'Abayuda? Nawe aramusubiza ati, wakabimenye. Maze abatambyi bakuru bamurega byinshi. Pilato yongera kumubaza ati, mbese ntacyo wireguza ko bakureze byinshi? Ariko Yesu ntiyagira ikindi amusubiza, bituma Pilato atangara. Nuko muri iyo minsi mikuru uko umwaka utashye, yari yaramenyereye kubohorera abantu imbohe imwe iyo babaga bamusabye. Nuko muri icyo gihe hariho uwitwaga Baraba wabohanywe n'abari bagomye bisha abantu muri ubwo bugome. Abantu barazamuka batangira gusaba ko abagirira nk'uko yamenyereye. Pilato arabaza ati, murashaka ko mbabohorera umwami w'Abayuda? Kuko yamenye yuko ishyari ariryo ryatumye abatambyi bakuru bamutanga. Maze abatambyi bakuru boshya rubanda bati, ahubwo Baraba aba ari we ababohorera. Pilato yongera kubabaza ati, ndamugira nte uwo mwita umwami w'Abayuda? Maze bongera gusakuza bati, mubambe. Pilato arabaza ati, kuki yakoze cyaha ki? Maze barushaho gusakuza cyane bati, mubambe. Nuko Pilato ashaka gushimisha abantu ababohorera Baraba, amaze gukubita Yesu imikoba aramutanga ngo abambwe. Maze abasirikare bamujyana imbere mu rugo rw'urukiko, bahamagara ingabo zose ziraterana, bamwambika umwenda w'umuhengeri, baboha ikamba ry'amahwa bararimwambika. Bahera ko batangira kumuramutsa bati, ni amahoro umwami w'Abayuda. Bamukubita urubingo mu mutwe, bamucira amacandwe, barapfukama baramuramya. Bamaze kumushinyagurira, bamwambura wa mwenda w'umuhengeri, bamwambika imyenda ye, baramusohokana bamujyana ku mubamba. Batangira umugenzi waturukaga imusozi witwa Simoni w'Umunyakurene, ari we se wa Alexandre na Rufayo. Baramuhata ngo yikorere umusaraba wa Yesu. Bamujyana ahitwa i Golgota, hasobanurwa ngo inyabihanga. Baha Yesu vino ivanze na sumuruna ariko ntiyayinywa. Baramubamba bagabana imyenda ye bayifindiye ngo umuntu amenye uwo ari butware. Bamubambye ku isaha eshatu. Urwandiko rw'ikirego rwandikwa hejuru ye ngo umwami w'Abayuda. Bamubambana n'abambuzi babiri, umwe iburyo bwe n'undi bumoso. Nibwo ibyanditswe byasohoye ngo yabaranywe n'abanyabyaha. Abahisi baramutuka bamuzunguriza imitwe bavuga bati, ngaho wowe usenya urusengero ukarwubaka mu minsi itatu, ikize umanuke uve ku musaraba. Abatambyi bakuru n'abanditsi nabo baramucyurira baramushinyagurira batyo.
barengurana bati yakijije abandi nabasha kwikiza. Kristo umwami w'Abisiraheli namanuka ave ku musaraba nonaha tubirebe twemere. Ndetse nabari babambanwe nawe baramutuka. Maze isaha zibaye esheshatu habubwira kabiri mu gihugu cyose bugeza ku isaha ya 9. Ku isaha ya 9 Yesu avuga ijwi rirenga ati Eloi Eloi lama sabakitani, risobanurwa ngo mana yanjye niki gikundekesheje. Maze bamwe mu bahagazaho babyumvise baravuga ngo dorere arahamagara Eliya. Nuko umwe arirukanka yenda spongo ayuzuza inzoga ikereta ayishyira ku rubingo arayimusomesha. Reka turebe ko Eliya aza kumubambura. Maze Yesu avuga ijwi rirenga umwuka urahera. Umwenda ukingiriza ahera cyane h'urusengero utabukamo kabiri uhereye hejuru ukageza hasi. Umutware utwara umutwe w'abasirikare wari uhagaze yerekeye Yesu abonye apfuye atyo aravuga ati ni ukuri uyu muntu yari umwana w'Imana. Hari n'abagore bari bahagaze kure bareba, muri bo harimo Maria Magdalena na Maria nyina wa Yakobo muto na Yosefu na Salomo. Abo ubwo yabaga i Galilaya nibo bamukurikiraga bamukorera n'abandi bagore benshi bazamukanye i Yerusalemu. Bugorobye kuko hari umunsi wo kwitegura ari wo munsi ubanziriza isabato, Yosefu umunyarimataya umujyanama w'icyubahiro kandi nawe yategerezaga ubwami bw'Imana aratinyuka ajya kwa Pilato asaba intumbi ya Yesu. Ariko Pilato yaragitangara yuko yaba amaze gupfa, niko guhamagaza umutware w'abasirikare amubaza yuko amaze gupfa koko. Amaze kubyemezwa n'umutware w'abasirikare aha Yosefu intumbi, nawe agura umwenda w'igitare arayibambura ayizingira muri uwo mwenda w'igitare amushyira mu mva ye yakorogoshowe mu rutare abirindurira igitare ku munwa w'imva. Maria Magdalena na Maria nyina wa Yosefu babonaho ahambwe. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya 16. Isabato ishize Maria Magdalena na Maria nyina wa Yakobo na Salome bagura ibihumura neza ngo bajye kubimusiga. Nuko mu museke wa mbere w'iminsi 7 baragenda bagera ku gituro izuba rirashe. Barabazanya bati ninde uri butubirindurire cya gitare kiri ku munwa w'igituro. Ariko bararamye babona igitare kibirinduriwe hirya nubwo cyari kinini cyane. Binjiye mu gituro babona umusore wicaye iruhande rw'iburyo wambaye umwenda wera baratangara cyane. Arababwira ati mwitangara nzi yuko mushaka Yesu w'i Nazareti wabambwe, ariko yazutse ntari hano dore aho bari baramushyize. Nimugende mubwire abigishwa be na Petero muti arababanziriza kujya i Galilaya, iyo niho muzamubonera nk'uko yababwiye. Bava mu gituro batangara bahinda umushyitsi nuko barahunga, ariko ntibagira umuntu babibwira kuko bari batinye. Nuko amaze kuzuka mu museke kwa mbere w'iminsi 7 abanza kubonekera Maria Magdalena wo yirukanyemo abadayimoni 7. Uwo aragenda abibwira ababanaga nawe asanga baganya barira bari mu majune. Nabo bumvise yuko ari muzima abonwe nawe ntibabyemera. Hanyuma y'ibyo Yesu abonekera babiri muri bo afite indi shusho. Bagenda bajya musozi nabo basubirayo babibwira babandi nyamara ntibabemerera nabo. Ubwa nyuma abonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura abagaya kubwo kutizera kwabo no kunangirwa kw'imitima kwabo kuko batemereye abamubonye amaze kuzuka. Arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigisha baremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka kandi irimo ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazambika ibiganza ku barwayi bakire. Nuko umwami Yesu amaze kuvugana nabo ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana. Abo barasohoka bigisha hose, umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha akomeresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo.